الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، مغشمان سبحانه وتعالى نموكي فريزا إنواج محمد صلى الله عليه وسلم أمهورو نميجيشا دوكوميجي إسمر جاتشو الصحيح المسند من أسباب النزول إمامو يوغهي شورغا كويمي مميرونغا قرآن تجين لكري حديث الصحيح لتنا حديث حسن نانوني دوكري تيجي أروهيري لكاني وبابا عندي باجبات الحديث كجزاء كنواج محمد صلى الله عليه وسلم تكبا تجزى من صمو يمرونغ تانو نكاني مري سورة النساء آية يمرونغ تانداتو نغتانو قوله تعالى فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. الآية مري آية شنو موسي إغرغرا مري سورة النساء نسورة يتريوي أبغوري الله سبحانه وتعالى أرهكنا فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم الله تبجريوك أرهكنا أكن رهيرم محمد صلى الله عليه وسلم يوكون هبازي جرابي ميرا بجوكوري بفغتي نهانا رمي بازيد قوى أبي ميرا بفت إيمان كامل مجيه بتزا جرمت محمد صلى الله عليه وسلم ومشا مانزا ممتين براني يافوك هغتي يابو الله سبحانه وتعالى يرهكني أرهي رمت محمد صلى الله عليه وسلم يوكوبا باندي بفوكا يوكوبا مي الله سبحانه وتعالى يوكوبا كريتيمت محمد صلى الله عليه وسلم بتزي جراجر إيمان يوزوي كيرتي بابا انشكو جرمتو محمد صلى الله عليه وسلم وموشا مانزا مماتين براني يرموكا اغرقاي حقاتي ابو ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا هنوما نوني نواجري انجين جميرا جانغسي وكوبابارا بجاني نبر جوتيمتو محمد صلى الله عليه وسلم يرموكا اشي ايمانزا ويسلم تسليما هنوما بكبجاتي ربيوزوي كوا كوندم تو محمد صلى الله عليه وسلم يا با اتشي ايمانزا تيانغوسي اوروبانزا هاغاتي ابو مجيه باراموكا وجراني اما تيمبراني بفغاتي اي ايا تشونو مونسي ايريندا كوميران هندي ايا نانوني يا ايفانجيريجي إغرغر نانون مري سورة النساء إجرتي ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا إي نانون يمرون تنداتو ija kumira ngi aya chuno munsi ya 65 fa inha aya ya 65 fala wa rabbika la yu'minun ariko izi aya ebyiri aya ya 60 ndetse na aya ya 65 zifite sababu nuzul zitandukanye bivuga ati Allah subhanahu wa ta'ala yazihi shuri mtu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kubera impamvu ebyiri zitandukanye iyi aya yacu yejo twarebe hamwe igira iti alam tara ila alladhina yaz'umuna aw Allah subhanahu wa ta'ala yabazaga mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ese wamenye we muhanuzi babandi bavuga yuko bemeye bakimera bya bindi wahishuriwe bakimera na bya bindi byahishuwe mbere yawe ariko nanone yuriduna an yatahakamu ila at-taghut
barashaka yuko shaytani cyangwa se andi mategeko adashingiye kuri Qur'ani ndetse na sunna ariyo yabakiranura hagati yabo waqadi umiru an yakfuru bihi kandi Allah subhanahu wa ta'ala yarabategetse yuko bagomba guhakana ayo mategeko nyamara shaytani icyo abashakira nubuyobe tukabonye yuko iyi aya Allah subhanahu wa ta'ala yayimanuye kubera abagabo babiri umwe w'umunafiqin witaga yuko ari umusilamu nyamara mu mutima we ahishamo kufrun ndetse n'umuyahudin igihe bajyaga kuri kahin cyangwa se ku mugabo umwe wacaga imanza hagati y'abamushirikina w'umuyahudi hanyuma uyu w'umusilamu witwaga yuko ari umusilamu w'umunafiqin uyu muyahudi amubwira yuko bagomba kwifashisha amategeko ya Qur'ani عرف انه لا ياخذ الرشوه نما ياهو يرامزه kumenya yuko mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atarya ruswa ahubwo ahitamo amuhitishamo yuko imanza namakimbirane bagiranye bayajyana kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ariko wa musilamun wa munafiqin arabyanga kubera yuko yarazi yuko mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam la ya'khudhu ar-rishwa atarya ruswa الله سبحانه وتعالى أهتمن رأي آية إجريتي ألم ترى إلى الذين يزعمون كجزاء إرانجي إنجي تقريقانيه موريو برامبوي آية أتشون موسنونه إجريتي فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم إي آية الله سبحانه وتعالى يجاكو ميرا ني آية يميرون قتاناتو أريكو يو إفتي سبب النزول إفتي إمانفو yahishuriwe mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam bitandukanye ni aya yindi ya 60 qala al imam al bukhari rahimahullahu ta'ala imam al bukhari mujtawuke ka as sahih yagaragajemo e hadisin aw atujira yuko qala hadathana ali ibn abdullah qala hadathana muhammad ibn ja'far qala akhbarana ma'mar an az-zuhri an urwa qala خاصم الزبير رجلا من الأنصار في شريج من الحرة فقال النبي صلى الله عليه وسلم أسقي يا زبير ثم أرسل الماء إلى جارك فقال الأنصاري يا رسول الله أن كان ابن عمتك فتلون وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال أسقي يا زبير ثم أحبس الماء حتى يرجع إلى الجدر ثم أرسل الماء إلى جارك واستوعى النبي صلى الله عليه وسلم للزبير حقه في صريح الحكم حين أحفظه الأنصاري كان أشار عليهما بأمر لهما فيه سعة قال الزبير فما أحسب هذه الآيات إلا نزلت في ذلك الحديث muri hadisi ya Zubairu ibn al-Awwam uyu Zubairu ibn al-Awwam yari mubyara wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kubera yuko nyina witwaga Safiyyatun bintu Abdul Muttalib yavukanaga na se wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bivuga ati nyina wa Az-Zubairu ibn al-Awwam mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yari nyirasenge wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bivuga ati Zubair ibn al-Awwam ndetse na mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bari bafitanye isano Zubair ibn al-Awwam yarafite umurima ndetse hari nundi mugabo witwaga al-Ansar w'umu-Ansarin wabaga nawe i Madina yarafite umurima khasama Zubair rajulan min al-Ansar ariko haje kuvuka makimbirane hagati ya Zubair ibn al-Awwam uyu mubyara wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndetse n'undi musahaba w'umu-Ansari wabaga i Madina fi shariji min al-Harra ahantu hamwe hitwaga al-Harra i Madina ahantu cyangwa se ku kigega cy'amazi ubundi shariji jabaga ari kwa kundi imvura yagwaga amazi akireka ahantu hanyuma amazi akamanuka bivuga ati uyu musahaba Zubair ibn al-Awwam ndetse n'uyu mu-Ansarin batubwira yuko Zubair ibn al-Awwam umurima we wari hejuru gato y'umurima w'uyu mu-Ansari
bivuga ati iyo amazi yamanukaga mbere na mbere yabanzaga guca mu murima wa Azubayru ibn al-Awam akabona noneho kumanuka mu murima uyu mu Ansarin cyangwa se uyu musahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nyuma yaho bari bamaze kugirana amakimbirane biturutse kuri aya mazi y'imvura yirekaga ahantu mu byobo aho ngaho akamanukira mu mirima yabo bombi babiri nuko uyu mu Ansarin yifuzaga yuko Azubayru ibn al-Awam atagomba kuzitira ari amazi ngo ajye mu murima we ahubwo agomba kuyareka akamanuka adaciye mu murima we akajya mu murima uyu mu Ansari bajya kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumubyira ibyavutse hagati yabo faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam asqi Zubayrun thumma arsil al-ma'a ila jarika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam nuko yabye Azubayru ibn al-Awam wari mubyara we yuko agomba kuhira umurima we hanyuma akarekura amazi nanone agashoka mu murima wa wa mu Ansarin cyangwa se umusahaba mugenzi we wari umuturanyi we cyangwa se imirima yabo yari yegeranye uyu mu Ansarin ntabwo yigeze ashimishwa n'umwanzuro wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam faqala ya rasulallah aranje mbyatiyewe n'umwe imana ان كان ابن عمتك اسنغو ibingibi ubikoze kubera yuko ari umwana washangazi wawe cyangwa se kubera yuko muri ababyara ashaka kwereka yuko impamvu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yakoze ibingibi cyangwa se yanzuye yuko amazi agomba kubanza guca mu murima wa Azubayru ibn al-Awam nukubera yuko bafitanye isano ari umwana wa nyirasenge Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam فتلون وجهه رسول الله صلى الله عليه وسلم نتو محمد صلى الله عليه وسلم أراراكرا بجاني نمغامب أي مصحبة يرمز كبجير نتو محمد صلى الله عليه وسلم يوكو إمام في أفوز يوكو أمازي أغومبا كوانزا غوشا مموريما وأزبير بن العوام بري أبابجار نكبر يوكو وفتاني إسانو نتو محمد صلى الله عليه وسلم أمازي كراكرا أي تبجير الزبير بن العوام أسقي زبير ثم أسقي زبير ثم أحبس الماء حتى يرجع إلى الجدر ثم أرسل الماء إلى جارك أنت محمد صلى الله عليه وسلم كن شور يامبري نكريات الزبير بن العوام وري مبجارة يوكو أقوم بكوزيترا أمازي أكجا ممريما وي hanyuma akarekura amazi agashoka no mu murima uyu mugenzi we ariko ibi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yabikoze mu buryo bwa as-sulhun ubundi as-sulhun bitandukanye na hukumun as-sulhun Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam cyangwa se kunga aba bavandimwe babiri nuko Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yabikoze kugira ngo yorohereze uyu nguyu musahaba w'umu ansarin wari umurima we wari munsi umurima wa Azubayru ibn al-Awam amubyira Azubayru ibn al-Awam mu byukuri yobora amazi mu murima wawe hanyuma nurangiza urekure na mugenzi we ariko uyu ntago byamushimishije noneho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ahita akurikiza amategeko ubundi amategeko ya Islam nuko batubyira yuko iyo umuntu afite umurima undi akaba afite undi murima uri munsi ye nuko wa undi ufite umurima uri hejuru yundi agomba kubanza kuhira noneho kuri cya kigero amazi noneho yarenga ubutaka bwe amazi yonyine akagera gute akishora cyangwa se akamanuka noneho mu murima mugenzi we mugiye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mukunga abo basahaba babiri yari yabye Zubayr yuko agomba koroherezana n'umuvandimwe mugenzi we akayobora amazi mu murima we make hanyuma yarangiza akayareka noneho akamanuka mu murima wa mugenzi we ariko uyu ngo amaze kurakara cyangwa se amaze kubona yuko ibyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yakoze atari byo Mtume ararakara hanyuma Mtume yitabyira noneho Azubayr Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ahitacha urubanza bijyanye noneho n'amategeko abyira Azubayr ibn al-Awam ngo mu byukuri uhira umurima wawe kugeza noneho igihe uri bubone yuko ibiti byawe byitende amazi yazamutse hanyuma urekure amazi yonyine yishore cyangwa se ashoke agana mu murima w'uyu mu Ansarin cyangwa se wa mugenzi we bivuga ati ku nshuro ya mbere Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yari akoresheje uburyo bwa sulhun kunga abantu kandi sulhun ahangaha
icyo iyi hadisi ishaka kutwigisha nuko wa wundi uca imanza mbere na mbere mbere yuko akurikiza amategeko muje abona yuko urubanza ashobora kuba yaruca neza mu buryo bwo kunga abantu ni byiza mbere yuko akurikiza amategeko bivuga ati mutume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yashatse kubunga abangaba babiri bara bavandimwe kubera uvandimwe b'usilamu ariko mu ansari n'ibyamushimisha mutume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam abonye yuko bitamushimishije noneho akurikiza amategeko ahabwa na Qur'ani yuko wa wundi waramuka afite ifamun cyangwa se umurima uri hejuru y'umuvandimwe mugenzi we amazi akabashoka ahagana ruguru akabanziriza mu murima we nuko uyu nguyu agomba kubanza kuhira umurima we kugeza ubwo amazi noneho azamuka yonyine akishora hasi muje mutume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kushura mbere gusa yeye byezubayiru yuko agomba kugira gute kuhira umurima we ukagira amazi make ufata hanyuma akarika yandi agashoka kumuvandimwe we ariko uyu ansari we ntago ariko kunabyumvaga yumvaga yuko azubayiru ibn al-awan mubyaro wa mutume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yuko atagomba kuzitira amazi ngo ashoke mu murima we kandi ibingi ntago bishoboka kubera ko Zubayr ibn al-Awwam agururiye murima ari hejuru y'umurima we nuko nawe yifuzaga yuko ari amazi aturuka muri biriya byobo yireka iyo imvura yaguye agomba gushoka mu murima we nuko yifuzaga yuko ari wagombe kuba uwa mbere bivuga ati umuntu harije agura ikintu ashaka cyangwa se rimanfa'a ashaka inyungu ndetse ashaka yuko noneho yagiriramo inyungu niyo mpamvu iyo umuntu agiye kugura ahantu kibanza agura ikibanza ahantu heza iyo umuntu ashaka kuyakora business ahantu runaka ashaka ahantu heza ku buryo hatazamutera ingaruka bivuga ati Zubayr ibn al-Awwam impamvu yamuteye kuyagura uriya murima hejuru nuko yabonaga yuko amazi nashoka bwa mbere azabanza kwinjira azabanza gushokera cyangwa se azabanza guca mu murima we uyu musahaba wundi ntibyamushimisha hanyuma mutume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ahitabyira Zubayr mu byukuri noneho uhira umurima wawe amazi yuzure ahantu hose namara noneho kuzura amazi yonyine aziyobora agana mu murima w'umuvandimwe mugenzi we wari ufite umurima wari munsi y'umurima wa Zubayr ibn al-Awwam wastaw'a an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam لزبير حقه في صريح الحكم حين أحفظه الأنصاري مري حديث وتبجر يكون نهم تو محمد صلى الله عليه وسلم يهسن نهو أشاء أروبانزا أكوري تجي إبجو أما تجيكو أتجيكا بجاني نبريوتي ويمصحابا يرى مازكورا كزم تو محمد صلى الله عليه وسلم كان أشار عليهما بأمر لهما فيه سعة mujemtu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kunshura ya mbere urubanza ntago yaruciye akurikije amategeko ahubwo yaruciye akurikije kunga abantu nkuko twari twabivuze mbere yuko umuntu akoresha amategeko muje yabona yuko kunga abantu ari byo byiza biribuzane ni faida nyinshi ni byiza yuko yakurikiza amategeko ni byiza yuko yakunga abantu mbere yuko akurikiza amategeko reka dutangire urugero kugira ngo byumvikane mathalan urugero umuntu umuhaye ideni uramubye ati nyuma y'amezi atandatu ugomba kunyishyura umuhaye amafaranga igihumbi nyuma y'amezi atandatu urageze atarakwishyura ugiye kumurega kwa Qadin cyangwa se kuri wa wundi ushinzwe kuba yaca imanza hagati y'abantu muje Qadin afite ukuri n'uburenganzira bwo kuba yavuga ati none reka tugurisha imitungo y'uyu muvandimwe kubera ko igihe cyararenze hanyuma tugusubiza amafaranga y'igihumbi ariko mugiye Qadin ashobora kuba yavuga ati noneho ufite amafaranga angahe wa muvandimwe akavuga ati mfite amafaranga 700 wa wundi wari uberemo umwenda cyangwa se ideni na wa wundi uberemo ideni cyangwa se watanze amafaranga he mugiye yabyemera ibingibi ibi nibyo byiza kurusha kuba bakurikiza amategeko mugiye ashaka kuvuga ati noneho akira amafaranga 600 ayandi azaba yaguha noneho akongera agashyiraho ikindi gihe akaba yashakisha ibingibi babyita sulhun kunga abantu ariko udakurikije amategeko bivuga ati ku nshuro ya mbere mutume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ijyabyiraga Zubayr ibn al-Awwam yuko agomba kuhira umurima we yamubye yuko agomba kuhira ariko nanone akareka amazi agashoka hepfo ye kuri wa muvandimwe we ariko ntago byamushimishije bitamushimishije noneho nuko mutume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ahita noneho akoresha amategeko
amategeko nicyo atubyira amategeko atubyira yuko umuntu afite umurima uri hejuru umuvandimwe we hanyuma amazi akabashokera mu murima we mu byukuri mu gihe abafite uruzitiro nuko ari amazi agomba kuzamuka agakwira ahantu hose none amazi yonyine akaba yazamuka rwa ruzitiro akaba yashoka none mu murima w'hepfo mutume itakoresha iki amategeko niyo mpamvu ni hajya tubyira yuko kana ashara alayhima bi amrin lahuma fihi sa'atun qala zubayr fama ahsibu hadhihi alayati illa nazalat fi dhalika زبير بن العوام ويمصحبه وينويمان محمد صلى الله عليه وسلم اتبجرا يكون مبجوكوري اي ايا يغرغ من سوره النساء ايا 65 يمانوسي كبيرا جيوي نويم انصار ويمصحبه مجنز وانجي ايجيه تواجراني انهونغانيا كميريما ياتو ابيري تواري دوفيتي متو محمد صلى الله عليه وسلم امازي غوشا اروبانزا ويونغو نبجا مشيميشا bibangombwa yuko mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam noneho akurikiza amategeko kubera yuko kubunga abangaba uyu nguye arabyanze cyangwa se byaramubabaje mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam abonye yuko noneho atabyishimiye mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam asubiza Zubayr ibn al-Awam ukurikwe yahabwaga n'amategeko Islam yuko umurima we ariwo wa mbere ugomba kubanza kuhirwa ukuzura noneho yamaze yamara kuzura akabona noneho yonyine ko yagira gute ya kwiyerekeza mu murima wo mu ansarin umurima we wari munsi y'umurima wa Zubayr ibn al-Awam hanyuma Allah subhanahu wa ta'ala ahitamanura iaya fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum oya ndarahi arahira mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amubyira yuko ntibazigera bagira imani ntibazigera bagira imani cyangwa se ukwemera kuzuye kugeza igihe bazagira mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam umucamanza wabo mu bikorwa byabo byabo bikorwa by'isi cyangwa se ibikorwa bya akhiran hanyuma ati ngo nanone thumma la yajidu fi anfusihim harajan niwagire inkingi mira ku mitima yabo nyuma yaho mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amaze guca urubanza ويسلم تسليما هنما وكنيروا نمغانزور وامت محمد صلى الله عليه وسلم بكاتي ربيابين دي بنيوزوي امت محمد صلى الله عليه وسلم يا ببجي بيوغات مري حديث مبرين امبري تكونغو كامو ابينو ببيري مبرين امبرين الإشارة بالصلح والأمر به مبرين امبري يتو تكونغو كا نوكو واندي اوچا إمانزا مبري يوكو أكولي تيزا أماتيجي كو مجي أونا يوكو ibyiza ari ukunga abantu mbere yuko akurikiza amategeko nibyo byiza kuba yabanza gukurikiza nkuko umutwe Muhammad sallallahu alayhi wasallam yabigenje nkuko nanone twatanze urugero ubundi amategeko ya Islam yemera kwa umuntu yafata ideni ariko nanone akandikirana na mugenzi we igihe azamwishyurira ariko iyo naniwe kwishyura nuko wa wundi uzacyo rubanza ashobora kuba yamubwira ati muha amafaranga make wongere umwongere ikindi gihe ariko wa wundi watanze amafaranga iyo abyanze hakurikizwa amategeko bivuga ati mbere na mbere wa wundi uca urubanza mbere yuko akurikiza amategeko ni byiza yuko yabanza kunga abantu mbere yuko akurikiza amategeko ya Allah subhanahu wa ta'ala namtu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yabanje kunga abasilamu babiri abyira Zubayr ibn al-Awam uhira umurima wawe ariko gake urekura amazi nanone amanuke uyubira biramubabaza mtume itabyira none Zubayr uhira umurima wawe kugeza igihe noneho amazi azarenga imbago z'umurima wawe yonyine yishore mu murima uwo muvandimwe wawe noneho bivuga ati ahanga mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yakurikije itegeko ariko mbere yari yabanje kubunga nk'abavandimwe shiramo duke mu murima wawe urekure n'umuvandimwe wawe ariko ntabwo byamushimishije hanyuma mtume itategeka noneho itegeko bivuga ati wa wundi ufite umurima uri hejuru yundi iyo amazi abonetse niwe agomba kubanza kugeramo hanyuma amazi yonyine akishoraho ashatse mtume itakurikiza iryo tegeko hanyuma ikindi kintu twunguka muri hadisi anna lil hakimin an yastawfiya li kulli wahid min al mutakhasimin haqqahu idha lam yara minhuma qubulan lisulh wala ridha mimma ashara bihi nanone ahanga ikindi kintu cyakabiri twunguka nuko al hakim wa undi uca imanza iyo ashatse gukoresha sulhun umwe muri aba babiri bafitanye amakimbirane ntabyumve neza cyangwa se ntanyurwe ni uwo mwanzuro wo kubunga nuko agomba gukurikiza noneho amategeko mathalan urugero twatanze urugero umuntu aguhaye amafaranga arakubye ati nyuma y'ukwezi uzansubiza
ukwezi kurangiye atayagusubije wa wundi watanze idena aravuze ati noneho munyishyure murashatse kubunga ariko noneho arabyanze bivuga ati iki gihe bazeta bakurikiza amategeko icyo avuga ariko mu gihe bashobora kuba babunga nibyo byiza kurusha kuba bakurikiza amategeko kuba kaldin cyangwa se unduca imanza yavuga ati umuvandimwe wabona nibura amafaranga 500 andi 500 ukazamuha mujye wababombi babyumvikanye nko iki gihe nibyo byiza kurusha kuba bakurikiza amategeko nicyo bishatse kutwigisha ariko nanone ahanga byumvikane neza iyo ibingi bibaye nanone bitarengera amategeko ya Allah subhanahu wa ta'ala byumvikane bitarengere amategeko ya Allah subhanahu wa ta'ala mathalan urugero umuntu ashaka kuvuga ati yakoze zina ubusambanyi twese tuzi icyaha cy'ubusambanyi n'amategeko icyo asaba hanyuma umuntu agahita avuga ati none reka ntanjye amafaranga kugira ngo badakurikira amategeko Allah subhanahu wa ta'ala ikigiye birabujijwe kubera iki kubera yuko ahanga ubaba yarengere amategeko Allah subhanahu wa ta'ala kandi hari ibihano Allah subhanahu wa ta'ala yageneye babandi bazakora icyo gikorwa cy'ubusambanyi bivuga ati ahanga asulhun ibanzwa mu gihe bitarengere cyangwa se bitari bwice amategeko Allah subhanahu wa ta'ala nko gutanga ideni bivuga ati ideni muramuse yongerwe iminsi ntago byakwangiza amategeko Allah subhanahu wa ta'ala ariko ari bya bindi byangiza amategeko Allah subhanahu wa ta'ala nuko itegeko ritarishirwa mu bikorwa nko imara subhanahu wa ta'ala yabitegetse muri قرآن بكت بجريكو إي حديث ياتو الحديث أخرجه الجماعة كما قال الحافظ ابن كثير في تفسيره فذكره البخاري في مواضع منها ومسلم وفيه عن عروة عن عبد الله بن زبير حدثه وكذا في البخاري فآمن مما ظاهره الإرسال في بعض الطرق والترمذي وفيه عروة وفيه عن عروة أن عبد الله بن الزبير حدثه وقال هذا الحديث حسن وأعاده في التفسير بذلك السند وأبو داود وابن ماجة والإمام أحمد وابن جرير بوقت إي حديث ياتون إيقارا قارا مبتابو بجين شيب جابا من يمكوبا جباتي الحديث إيقارا قارا مجتابو إمام البخاري إيقارا قارا مجتابو إمام مسلم إيقارا قارا إمام أحمد إيقارا قارا إمام أبو داود إيقارا قارا مجتابو إمام ابن ماجة ندسنا ابن جرير هنيوماتي إزي حديث zigeze zitandukanye ubujyo zigeze zigaragara mu bitabo bitandukanye bikaba byavanaho bumwe mu busembwa buke bwagiye bugaragara muri zimwe muri isnadin kubera iyo impamvu hadisi yacu ikabari hadisun as-sahihun akhrajahu al-jama'a jama'an cyangwa se abamenyi bose muri rusange bagiye bayandika iyi hadisi mu bitabo byabo insha Allah reka tugarukire ahangaha imana ni dufasha tuzakomeza isomo ryacu nanone turebera hamwe الصحيح المسند الكتاب cyacu kitubyira ku mpamvu zimwe z'imirongo yatumye igenda ihishirirwa mutume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wabillahi at-tawfiq assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.